Nk'uko twabibabwiye ukwezi kwa karindwi twakugezemo, ubu turi ku itariki ebyiri. Ukwezi kwa karindwi ni ukwezi gukunda kubonekamo abantu benshi bakora ubukwe. Ukwezi kwa karindwi ni ukwezi ahantu henshi haba hari izuba ryinshi, ndavuga mu bihugu bimwe na bimwe byo ku mugabane wa Afurika, ariko tutirengagije ko hari n'ahandi baba bafite ubukonje bukabije. Ariko rero aho tuvugira ahangaha cyangwa se aho dukora ibiganiro ni mu gihugu cy'u Rwanda. Ni mu gihugu rero abasore benshi baba bitegura kurushinga, ni mu minsi abasore benshi baba bitegura kuzataha ubukwe, ni mu minsi abasore abakobwa baba babyitegura, avuga ati ngomba gushaka ikanzu nzajyana mu bukwe, hanyuma nk'uko babitubwiye mu kiganiro, nagera mu bukwe wenda nkagira amahirwe nkabona unkunda, agakunda imiterere yanjye cyangwa se yaperereza n'ingeso zanjye akanshima, hanyuma Imana yabiha umugisha, bikavamo ibintu bizima, ibintu bifite umusaruro. Rero ni muri urwo rwego twabateguriye ikiganiro tubabwira ngo mwebwe mufite ubukwe muri uku kwezi kwa karindwi, muzagire ubukwe bwiza kandi muzagire urugo ruhire. Turabifuriza kubaka urugo ruzima, ruzamara igihe kirekire, ruzamara imyaka myinshi, urugo ruzagira umuryango, urugo ruzagira inyungu ndetse rugatanga umusaruro ku gihugu. Ubwo ndabwira abari nko mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se abari mu bindi bihugu biri hano kuri iyi si. Hanyuma ni ukuvuga ngo ejo bundi ku wa gatandatu ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi, muri bwa bukwe nababwiye tuzataha tukabukurikirana, tukababwira uko byagenze, tukabubaberamo, tukababwira udushya twabayemo, kugira ngo ahari namwe mu butaha nimukora ubukwe muzagire icyo murenzeho cyangwa se muzakopere, murebe uko ibintu bikorwa, murebe uko ibintu bigenda. Hanyuma uyu munsi ubukwe turi kwitegura ni ubukwe bwa Niyonkuru Steven na Kimana Josiane, bazasezeranira hariya i Kabuga ku rusengero rwa ADEPR aho bita ku Rumuri. Rero reka mbabwire ngo abazabutaha mwese, ababonye inkunga, abakitegura bakishaka, mwese turavuze ngo Imana ibahe umugisha kubwo kudushyigikira no kubwo kudutera inkunga, Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero tukiri kuri iyo ngingo, reka mbabwire ngo twaganiriye n'abantu benshi kandi batandukanye bagiye bahura n'ingorane, bagiye bahura n'ibibazo byo kwinjira mu rukundo, bagahita bihuta cyane bagashinga ingo batabitekerejeho cyangwa se batabyibajijeho, batabisengeye, niko navuga, niko abarokore bakunze kuvuga. Ariko burya kandi reka mbabwire ngo hari n'igihe uba wasenze ariko bikanga bikananirana, hari n'igihe uba wasenze rwose bikanga bikananirana bitewe n'uko wabyinjiyemo. Mu biganiro byatambutse ubushize twababwiye yuko urugo rurategurwa, ntabwo ari ukugenda gutyo gusa ngo wabitekereje wabonye uko abandi babigenza nawe ngo ugiye guhita ubikora nk'uko wabonye abandi babigenza. Oya, ntabwo ariko bigenda, ahubwo biriya ni ibintu bitegurwa, ni ibintu umuntu abanza agategura, akabitekerezaho, akareba uko bizagenda, akareba uko bizakorwa, akareba ko bizagenda neza, akareba intangiriro uko imeze. Kandi buriya ibintu byose iyo urebye ubona yuko bipfira mu itangira. Abakuru bo bakavuga ngo umwana apfira mu iterura. Rero ni ukuvuga ngo aba bantu bagiye bahura n'izi ngorane, reka mbabwire ngo pole, mwihangane, ntabwo ari mwe mwenyine, ni abantu benshi byagiye bibaho kandi si mwe mwenyine, hari n'abandi bikibaho ariko ntabwo twabyifuriza. Ariko kandi reka mbabwire ngo ni mwihangane, mu buzima bibaho kandi birashoboka yuko umuntu ushobora kumureba ukamukunda, ukamubenguka, ubona ari marayika, ubona ari umuntu w'Imana, ubona ari umuntu mwiza, ariko ukamwibeshyaho, kuko burya no kwibeshya nabyo bibaho, tujye tubyemera. Ubwo rero reka mbabwire ngo ni mwihangane kandi nimukomere, Imana nibishaka izabagarurira umutima mushya, mwongere musubirane, nicyo twabifuriza, ubundi mwubake umuryango, kuko ibyo nabyo ngira ngo ni isomo mwabonye. Hanyuma hari abantu benshi rero twahuye barambwira bati ibi biganiro byawe kuki utabitangiye kera ngo ujye utugira inama, ujye utubwira, ukaba umaze kubizana, ingo zacu zaramaze gusenyuka, kuki utabitubwiye kera, kuki utabizanye kera. Ariko nanjye ntago ari njyewe ubitangiye, ahubwo ibiganiro byakomeje kubaho na kera,
ndetse ngira ngo murabizi yuko akenshi umukobwa mbere yuko ajya gushaka akunze kuvuga ngo ajya kwa nyirasenge akamuganiriza. Ubu ngubu ba nyirasenge b'abantu ntago bakibona uwo mwanya, cyangwa se abana babo ntago bakibabona ngo baze babagire inama, ahubwo habayeho abo bita ba marene. Abo ngabo rero bafite umurimo ukomeye, namwe reka mbabwire ngo Imana ibahe umugisha, kandi rwose umurimo mukora mukomeze, Imana izawubahembera. Hanyuma reka nkubwire ngo wa musore we, nk'uko twabivuze mu kiganiro gitambutse, ikiganiro cy'ubushize, twababwiye ahantu ushobora kuzahura n'uwo mukundana, ahantu ushobora kuzahura n'uwo muzakundana, hanyuma mwarangiza mugapanga. Mwamara gupanga mukazashyira ibintu mu buryo, mukazabibwira abantu, mukabikora mu buryo bwiza, nibwo turi kuvuga. Ba bandi batera bagakubita hasi, ntago ibyo ngibyo ari byo turiho, ntago tuzi n'uko babigenza, kandi iyo ni ingeso mbi, iyo ni imico mibi, muzayireke, ahubwo mujye munyuza ibintu ku mugaragaro. Hanyuma reka nkubwire rero ibintu ushobora kuzitaho muri cya gihe uzagera ku rusengero, uzagera mu kazi, ukabona utangiye gukunda, ukabona utangiye gukundwa. Reka nkubwire ibintu ushobora kuzarebaho nibura bikeya, kugira ngo utazahitamo nabi ugasanga urugo rwawe rumaze amezi 2 cyangwa rumaze iminsi 3 rurasenyutse. Ni ukuvuga ngo ubundi mbere yo kureba cyangwa se yo gufata icyemezo cyo kubaka urugo, ugomba kubanza gukora icyo bita kurambagiza. Birashoboka ko kurambagiza harimo uburyo bubiri. Hari uburyo umuntu yirambagiriza ku giti cye, ubwo ni uburyo bwa mbere, akavuga ati nararebye neza, naracekinze, naragukunze, narakwemeye, ngo uhisemo muri ba bakobwa ibihumbi, ngo uhisemo muri ba basore ibihumbi, ni wowe nemeye. Rero ni ukuvuga ngo ugacekinga, ukavuga ati sha ndakwirobanure, ndakwiboneye rwose, nguhisemo, ngiye kubikubwira, kandi rwose nimbikubwira cyangwa se ngiye kubyemera, ibyo umbwiye ngiye kubyemera, ni wowe nemeye. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Hakaba ubundi buryo bwa kabiri, bavuga ngo wabuze umuranga yaheze mwa nyina. Ni ukuvuga ngo abantu benshi bagenda bashaka bakagira abo babana bitewe n'abantu babahuje, bakamumurangira, bakamubwira ati uriya musore Jean Pierre aritonda rwose, uriya musore ndashaka kumugushyingira. Yarangiza rwose akabijyamo, akavuga ati Jean Pierre naramubonye ari umwana, naramukurikiye ari umwana. Jean Pierre uri kuvuga, nanze kuvuga izina ryawe ngo utarakara, cyangwa ngo utavuga ngo ndakuvuze, ubwo ninjye bivugaga, ariko ndi umusaza. Hanyuma ni urugero natangaga. Ubwo ni uburyo nashaka kuvuga ngo umuntu ashobora kukurebera rwose akakurambagiriza, kandi ibintu bikazagenda neza niyo utagira ibindi witaho. Ariko ikibazo kiriho ubu ngubu ni uko utagomba kugenda ngo uvuge ngo barandebeye, ngo ubure kwirebera nawe, kubera yuko ibintu byabayemo abakomisiyoneri inshuro nyinshi bijya bigorana. Rimwe na rimwe ugasanga umuntu ashobora kumukurangira ahari ni umusore, ni umugabo, akurangiye umukobwa, nyamara ugasanga wenda akurangiye uwo yagize umugore. Aho rero nabwo simugire ngo ndimo ndabashuka. Ugomba guhitamo uyu muntu ukurangira ni muntu ki, uyu muntu uri kukurangira umugabo ni muntu ki, uyu muntu uri kukurangira umugore ni muntu ki. Hanyuma ibyo nabyo wamara kuhitamo, ukabona gufata icyemezo cya kigabo. Hanyuma rero ukimara gufata icyemezo cya kigabo, ukavuga uti ubu buryo bwa kabiri mpisemo bwo kuzagira umuntu ndebera. Hari n'abantu benshi tujya duhura, akavuga ati njye nabuze umugore rwose, undi akavuga ati nabuze umugabo. Ariko uyu munsi ndaje mbabwire ibintu ushobora kuzahitamo, cyangwa se ibintu ushobora kuzareba kugira ngo uhitemo neza. Ni ukuvuga ngo rero muri iki gihe, mbere y'uko ubana n'umuntu, mbere y'uko umubwira ko uzamukunda, ngira ngo murabizi yuko habaho icyo bita kurambagiza. Rero muri wa mwanya wo kurambagiza, muri wa mwanya wo kunekaneka ushaka kumenya umuntu, nababwiye yuko ugomba gushakana n'umuntu uzi neza, wamenye neza. Rero ukumumenya neza nshaka kuvuga ni ukuhe? Uyu muntu muri bya biganiro mugirana, muri cya gihe mugirana, ugomba kuzareba neza, ugacunga, ukamenya yuko uyu muntu atabeshya, kubera yuko kubeshya ni ingeso mbi. Rero iyo uyu muntu ubonye abeshya, ushatse wafata icyemezo hakiri kare, kubera yuko uyu muntu ntago muzabana, ntago muzamarana kabiri mubana mu rugo kandi atari umunyakuri, abeshya. Ahangaha ni hahandi rero tubabwira ngo umuntu agomba kuba umunyakuri, niyo yaba atari umukristo yewe, ariko akarangwa n'ukuri. Kuko twarabibonye yuko hari n'abakristo benshi babeshya,
ariko ugasanga hari n'abandi bantu batagira n'idini basengeramo ariko b'abanyakuri b'abizerwa b'inyangamugayo. Rero ni ukuvuga ngo icyo kintu numara kukibona uzavuge uti uyu muntu yujuje kimwe muri bya bindi Jean Pierre yambwiye. Hanyuma ubwo uzamukoresha ibizami, mbese uzacekinga, uzasuzuma umenye ngo uyu muntu tubana ntabwo abeshya. Nkurikije ibyo twaganiriye mu kwezi kwa mbere, ibyo twaganiriye mu kwa kabiri, nkurikije ibyo twaganiriye kwa gatanu, nkurikije nabonye uyu muntu atabeshya. Uzajya umutega n'imitego ariko urebe yuko koko atabeshya. Icyo ni icya mbere. Hanyuma kubera ko impamvu mbabwiye ibyo ngibyo ni uko hari abantu benshi twahuye, twaganiriye, batandukanye n'abo babanaga, batandukanye n'abagabo babo, batandukana n'abagore babo, tuza gusanga ikintu gikomeye bapfuye. Umugore akavuga ati uriya mugabo arabeshya, abeshya kubi. Uriya mugore yarabeshyaga, abeshya kubi, ntabwo ari umunyakuri. Ntiwamubaza ngo uri hehe ngo akubwire ngo ndahangaha. Ntiwamubaza ngo uyu munsi uririrwa hehe, arakubwira ngo yirirwa mu rugo kandi afite gahunda. Uriya mugore abeshya kubi, nicyo twapfuye. Icyo ni ikintu kimwe gishobora gutuma abantu bashobora gutandukana batarabanje kubisuzuma mbere. Rero reka nkubwire ngo nawe wa mukobwa we, niba wabeshyaga bireke. Wa musore we, niba wabeshyaga ubireke. Kandi nawe wa mugabo we, nubwo wubatse ukaba wabeshyaga ubireke. Wa mudamu we, niba wabeshyaga ukaba wubatse ubireke, kubera ko ibi bintu byazakugiraho ingaruka itari nziza. Hanyuma icyo ni cyo mbabwiye cya mbere. Hanyuma ikindi ushobora kuzacungiraho uyu mukobwa uri kurambagiza, uyu musore uri kukurambagiza, uzarebe yuko atajya agira ibintu bita agasuzuguro. Birashoboka yuko atagusuzugura ariko ukabona arasuzugura bagenzi be, ukabona arasuzugura abandi bakobwa, ukabona arasuzugura abasore se, ukabona arasuzugura we wamugira kwiyoberanya, ukabona arasuzugura ababyeyi be, ukabona arasuzugura abasaza be, ukabona arasuzugura bashiki be se, ni umusore. Ni ukuvuga ngo uyu muntu uzabonana agasuzuguro, ukamucekinga, ukabona si rimwe si kabiri, ukabona akunda gusuzugura ariko bataragusuzugura, reka nkubwire ngo buretse gato banza witonde, kuko uyu muntu usuzugura abantu bose, agasuzugura abantu, wowe ntabwo azakubaha ngo bikunde. Hari umusore wigeze ambwira ngo nzamushakire umukobwa usuzugura ngo mugire umugore, ngo ubundi ngo azajya amusuzugura abagore babana mu gipangu. Ndamubwira nti rero uzamwishakire, ngewe ntawe nabona, nta nubwo nagushyigikira muri ibyo bitekerezo byawe, kuko uyu mugore usuzugura nawe n'umugezi wawe azagusuzugura, kereka niba wiyemeje cyangwa uri tayari kubyihanganira. Uyu mugabo usuzugura nawe, uyu musore usuzugura, mwemere ubizi neza ko nuhagera nawe ibyo akorera abandi nawe azabigukorera. Ubwo rero ni ukuvuga ngo mu kurambagiza cyangwa mu kurambagizwa abantu basuzugura, mujye mubanza mwitonde, mushishoze, munabanze mumenye yuko ibyo bakorera abandi namwe bazabibakorera. Ariko kandi reka mbabwire ngo bakobwa musuzugura, mugabanye ibiciro, mukubite hasi ibiciro rwose, kuko gusuzugura ntabwo ari umuco mwiza. Urasuzugura abagabo, ugasuzugura abasaza, ugasuzugura abakecuru, ugasuzugura abakobwa, ugasuzugura abasore. Ese ubwo utekereza yuko bariya abantu bose usuzugura nibo bashobora kuzakuviramo abaranga? Bariya usuzugura, urashoboka ko wasuzugura uriya musaza nyamara umusore we ari we wari kuzakurambagiza. Birashoboka ko wasuzugura umukecuru ari we wari kuzakubera nyokobukwe. Birashoboka ko wasuzugura uriya musore wari kuzarambagizwa na mukuru we cyangwa se na mubyara we. Ibyo bintu byo gusuzugura, reka dusabe dushyireho uyu mwanya wo kwihanisha abantu rwose tubihanishe, kandi mwihane munisubireho abantu mwasuzuguraga. Kandi wa musore we nawe biragaragara yuko rwose urasuzugura abantu bose, ngo ubarushe amafaranga, ubarushe iki, urasuzugura abantu mu miryango, urabasuzugura ukabasuzugura. Ibyo bintu rero wihaye ntabwo ari byo ibintu byo gusuzugura, byihorere, kubera yuko uyu mukobwa ashobora kutazakwemera, kubera ko yamaze kumenya ibanga yuko gusuzugura abandi, namara kugera iwawe nawe uzajya umusuzugura, bigatuma kwanga akubenga, akagukatira,
akagutera bya bindi bita ngo ni indobo akayigutera rwose. Ariko kandi mu kiganiro cyacu ntabwo tuba turi kubwira abasore bazajya kurambagiza tubabwira ngo muzarebe abakobwa badasuzugura, cyangwa se abasore muzarebe abakobwa mudasuzugura, ahubwo uyu munsi reka twihanishe n'abagabo basuzugura. Hari abagabo basuzugura, agasuzugura abagore muri karitsiye, agasuzugura abagore bakorana, agasuzugura abantu bose, agasuzugura. Oya, ibintu byo gusuzugura wa mugabo we ni byiza yuko wabireka ugafata icyemezo kubaha abantu ntacyo bitwaye, kuko uyu munsi ushobora kuba uri umukire, ushobora kuba ufite amafaranga, ushobora kuba uri muzima, ariko uzi ibya none ariko iby'ejo ntabwo ubizi. Bibiliya ikavuga ngo ntukiratane iby'ejo kuko utazi icyo umunsi ucyana. Yego, hanyuma wa mudamu we nawe ugasuzugura abadamu bo muri karitsiye, ugasuzugura abo muririmbana, ugasuzugura abo musengana, ugasuzugura. Mbese ni ukuvuga ngo icyakuranga ni ukuvuga ngo wa mugore usuzugura musengana, wa mugore usuzugura wakwitonze ukareka gusuzugura. Si ngombwa ngo abantu bose basuzugure, kuko uko usuzugura abantu bizarangira n'umugabo wamusuzuguye utabizi, kubera ko ari byo bintu wishyizemo kandi wihaye. Hanyuma reka nongere mbwire wa musore wanjye muri uku kwezi kwa karindwi, kwezi kwa gatandatu, ntabwo mvuga uwanjye nabyaye ariko ndi kuvuga wowe nkurikiye. Hato utaza kuvuga ngo ese abasore bawe wirirwa ubagira inama ku mbuga nkoranyambaga. Oya, ndavuga abanjye, ni mwebwe munkurikiye, ni mwebwe mbwira mwa basore mwe, mwa bakobwa mwe, ni mwebwe ndi kubwira. Buriya nuganira n'umuntu ugakundana n'umuntu ukabona ni wa muntu ukunda kwivumbura buri kanya yivumbura, kandi kose yivumbura, ukabona ni umuntu ugira uburakari, ukabona ni umuntu ugira umujinya, mbese ukabona ni umuntu nushaka utangira ufate feri ugende gakeya, kuko uriya muntu yazakumena, yazagutimbura, kandi nubwo wakwihangana akagutimbura ntabwo mwazamanana kabiri, ntabwo urugo rwanyu wazarubamo wishimye, kubera ko uyu muntu umeze utya, uteye utya. Dufite ingero z'abantu benshi bagiye batandukana kubera ko abo babanaga bagira umujinya w'indengakamere, bakavuga bati ntitwabasha kubana n'umuntu uteye gutya, ntitwabasha kubana n'umuntu umeze gutya. Kubw'iyo mpamvu dufashe icyemezo, turabiretse, turabihagaritse ibintu byo kubana n'umuntu uteye gutya. Ibyo bintu rero byaba byiza ubanje ukabicekinga hakiri kare mbere y'igihe, kugira ngo utazahura n'uruva gusenya, kugira ngo utazahura n'ingorane. Kandi rega biragatsindwa kuba wakora ubukwe mu kwa karindwi, byagera mu kwa cyenda urugo rukaba rurakunaniye. Byaba ari ikibazo gikomeye cyane ukoze umushinga wo kubaka urugo ukarwubaka umwaka umwe, uwa kabiri bikaba biranze. Twebwe icyo twifuza, impamvu y'ibi biganiro, ni ukugira ngo ube mu rugo ruzima, ube mu rugo wishimye, kandi ube mu rugo wishimiye. Hanyuma urugo rwiza rero nirwo nkwifurije uhereye none kugeza iteka ryose. Hanyuma hari abandi bantu twahuye turaganira, turabaza ati ariko n'icyo yapfuye n'umudamu wawe, n'icyo yapfuye n'umugabo wawe, mwapfuye iki, byagenze gute? Aravuga ati, akatubwira ati njye icyo twapfuye ntabwo ajya nyizera, yahoraga anyurira abagabo, ndambika telefone hasi ayirebamo. Mbese icyo nabonye ni uko nabonye atanyizera, mbona izo stress ntazazivamo. Isakoshi ndarambika hariya, akaba agiyemo, akaba agiye kurebamo, mbese ahantu hose aba ari kuneka. Mbese ibimenyetso by'uko atanyizera nabonye birafatika. Kubw'iyo mpamvu, nta mpamvu yo kubana nawe, nafashe umwanzuro wo kwigendera. Mugabo ati nanjye nuko byagenze, naratahaga nkava ku kazi, ipantaro nkirambika hariya ngiye muri dushe, ngasanga arimo arayisaka, telefone narambitse hariya ngasanga arimo ararebamo. Mbese uyu mugore utanyizera, ati nabonye ibyo bintu byazandwaza umutwe, mpitamo gufata icyemezo ndabireka. None rero mwa bantu mwe, mureke tujye inama, mureke tuganire, dufate icyemezo, turebere hamwe. Niba wiyemeje kubana n'umuntu, niba wiyemeje gukunda umuntu, ukabonye ibintu byose ari sawa, ni umukobwa mwiza, afite bya bindi abagabo n'abasore mukunda byuzuye, umutima mwiza warabonye, mwizere, ubaka icyizere, umwizere, wizere ko ari uwawe, ko adashobora kuguca inyuma, wizere ko ari uwawe. Kuko niwishyiramo ibya stress
vuba baramujyana reka ngenzure reka nshyireho abamaneko reka ngire gutya ibyo bintu bizakurwaza umutwe kandi ibyo bintu bizatuma urugo rwanyu muzubaka nubitangira muri icyo gihe cyo gufiyasanya nyaboneka nushaka bihagarikira aho ngaho kuko namara kuba umudamu uzamugaburira se neza namara kuba umugabo uzamugaburira se neza tangira agira igikundiro batangira bamukunde uzahita usara kubera yuko utabanje kubitekerezaho hakiri kare. Rero reka nkubwire wa musore we niba wiyemeje guhitamo uwuhisemo mugirire icyizere, wa mukobwa we niba wiyemeje guhitamo uwuhisemo mugirire icyizere, hanyuma mbwira uyu mugabo utizera umugore we nawe wihane kubera yuko uyu mugore yaguhisemo abo bana bareba ataha iwawe ntabwo ataha kuri abo ngabo utekereza cyangwa abo ngabo mukekera ko ataha iwawe wa mugabo we watuje umutima ko iminsi umufite ariyo umufite nyine ni nanagenda azagenda ariko ni umuntu mukuru ntabwo ari umwana, mwizere ubundi nawe wizere Imana. Kandi wa mugore we nawe umugabo arambika telefone hasi utereka ndebe abagore bavuganye reka ndebe abakobwa bamuhamagaye waretse kwirwaza umutwe ko ari umugabo mukuru kwaza ubwenge ko amubonye akuze niba afite n'abandi bavuganye niba afite abo bavugana ahubwo wacishije make ukitonda ukubaka urugo rwawe neza ko ibyo bintu uba wishyiramo ntacyo bizakumarira. Niba ataha iwawe ko adataha nta kiziriko wamushyizemo ko ataha iwawe kwaza yizanye waretse ukamuha umutekano ukamuha amahoro ukareka rwose ibintu nk'ibyo ngibyo ko ibyo bintu rwose twabikubwiye n'igihe kirekire ngo umuntu ni umuntu mukuru niba nta n'ukwizera ufite waretse kugaragaza ibimenyetso by'uko utamwizeye. Ibyo bintu rero bishobora kuba impamvu imwe yo gutuma uyu mugabo afata inzira akigendera kubera ko amaze kumwereka yuko atari umwizerwa, wamaze kumwereka yuko n'ubundi ntacyo kumare. Mbese ni ukuvuga ngo kwizera umuntu mubana ni itegeko kuko bituma nawe yumva yuko yizewe bityo akaba atanaguhema. Ariko buriya kenshi iyo wamaze kwereka umuntu ko utamwizeye ashobora kubikorera icyo ngicyo kubera ko n'uba wabizanye. Rero reka twihanishe aba basore batangira gukundana n'abakobwa nyuma y'amezi 3 agatangira akavuga zana telefone yawe ndebe ko nta muntu waguhamagaye ariko ubundi buri hehe utashye hehe mpereza mama wawe tuvugane mpereza umwana. Ariko iryo perereza ko ntawaguhaye akazi k'ubugenzuzi ukaba utarahawe akazi k'iperereza wakoze ibyawe ukamwizera niba yarakubwiye ko agukunda ko yabikubwiye ikindi kibazo ufite ni ikihe? Nakwanga azabikubwira kandi wa mugabo we nawe umugore wawe nakwanga azagende uzaba ugize amahirwe ahubwo. None se ubundi yaramutse kugenda wamushyiramo ikiziriko ukamugarura? Oya, mwizerane bantu bacu, mwizerane inshuti zacu mudukunda. Niba ufite umubana mwizere nawe akwizere, ibyo bintu bizubaka urugo rwanyu ruzakomera kandi ruzaramba. Hanyuma reka nongere wenda ngana ku musozo mvuge iki ngiki urebye ni nk'icya 5 ni ikintu kijyanye no guhitamo uwo muzabana no guhitamo cyangwa se no kureba umubano. Hari abantu benshi usanga n'umusore ugasanga yirirwa mu nkumi atereta wabonye nimero wese atereta ubiganye wese atereta umutambutso wese atereta. Ibyo bintu ni byiza nta kibazo ariko se uri gutereta ugamije iki? Uri gutereta ufitiye intego? Nta gukora nta kazi ugira ntaki uri umunebwe uri umukobwa uri umunebwe. Umusore wese ushaka mwirwe kuri telefone murare kuri telefone. Oya, reka mbabwire ngo bakobwa bacu basore bacu nimukura amaboko mu mifuka ibintu by'ubunebwe mubyikuremo. Mushaka amafaranga abasore bazizana, nimushaka amafaranga abakobwa bazizana. Kuba utagira amafaranga rero ukiha ibyo bintu byo gutereta uzatereta umukobwa undi mwana kureka agende yikorere ashaka amafaranga azamutwara ureba kandi uzarira uririre mu myotsi iti baramujyanye kuko bafite amafaranga, baramujyanye kuko bafite akazi. Rero ibintu by'ubunebwe nabyo ni ibintu bishobora kuzatuma utabona umuntu uguhitamo, utabona umuntu ukubenguka. Niba uri umukobwa shaka icyo ukora kuko nababwiye yuko ku kazi ariho abantu bazakwitegerereza bakareba uburyo ukorana umwete, bakareba uburyo ukunda akazi. Umusore yakureba akareba ukuntu uteye akabona ni sawa, akabona ibintu byose akabona ni sawa, akabona ukuntu ukora akavuga ati uyu mukobwa nagera mu rugo rwose urugo rwanjye ruzatera imbere.
aho ngaho ntuzabona ama message menshi cyane y'abasore batandukanye bakubwira ngo ko nshaka ko tuvugana nakubona gute, ko ngukunda, ibi na bya bindi byose bababwira ntari buvugire aha ngaha. Rero ni ukuvuga ngo birya babikora bitewe n'uko babonye yuko ukora, babonye ko uri umukozi kandi wa musore we nawe nudakora ukiha ibyo kujya wirirwa uvuga amagambo, reka mbabwire ngo amagambo masa ntago asabira inka igisigati. Nimushaka akazi mukore, mushake amafaranga, mushake imibereho, hanyuma umukobwa humura umukobwa azaboneka. Umukobwa naza akabona uzashobora kumugaburira, akabona uzashobora gutunga abana, nubwira ngo je t'aime azahita kusubiza ngo merci. Azahita akubwira ngo merci, ubundi akurebe neza ubona arabyemeye. Erega hari igihe atakubwira ngo ndabyemeye, ariko nibura ukabona uburyo akurebye ukabona yabyemeye. Numubwira ngo I love you, akubwira ngo thank you, ni ukuvuga ngo azajya gusubiza ibisubizo byiza bijyanye n'ibibazo umubajije, ariko azabikura hehe? None se uzagenda nta kazi ugira, nta kuntu wimereye nawe ubwawe arabona kuba hari ugupfundikanya, uzababwira ngo ndagukunda, azababwira ngo okay urakoze ariko n'abandi barankunda, ubaye nk'uwa 200 umbwiye ko unkunda, bizakumarira iki? Buriya azaba yakunyujijemo ijisho abone yuko uri umunebwe. Hanyuma rero reka ariko tubwire na bano bantu baba mu ngo, ni abagabo, afite urugo, afite abana, ariko ukabona adashaka gukora. Hari abagabo benshi baba badashaka gukora, yabona n'akazi ukabona ntashaka gukora rwose, ko nta mwete afite wo gushaka akazi. Uyu mugore rwose bazamutwara abagabo bifitiye courage, bazareba umugore wenda babone bakunze gukora, bavuga ati ari kuriya mugore bari gupfusha ubusa wamwitwarira. Uyu mugabo niba adakunda gukora, ubu kuko uyu mugore nimutwara azavuga ngo iki? Azavuga ko atumvishe ikiganiro. Wa mugabo gerageza wivanemo ibintu by'ubunebwe bisenya ingo. Ni abantu benshi twahuye twaganiriye, ari abagabo bakavuga ati njyewe uriya mugore icyo twapfuye ntashaka gukora, ashaka kwirwa mu rugo yoza inzara, mbese ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko nanone mvuge ngo hari abagabo nabo baba bishoboye, bafite ubushobozi, badakeneye ko abagore babo bajya gukora, avuga ati njyewe umwana wanjye ntabwo nshaka ko azahirwa n'umukozi. Ibyo byose ni ubwumvikane, ariko ibyo ntabwo uzamureberaho ngo uvuge ngo umugore wo kwa runaka ntabwo akora. Ntabwo akora kuko yabyumvikanye n'umugabo we, ariko niba umugabo ashaka gukora, erega abagabo twese twifuza ko abagore bakora, ntawakwifuza yuko umugore adakora, kereka babandi bamaze kubona amafaranga menshi, nabo ni amahitamo yabo. Ntabwo wamubwira ngo najye gukora kandi atabishaka. Ariko kandi ejo bundi hari umugabo watandukanye n'umugore kubw'iyo mpamvu. Umugabo abwira umugore ati njyewe mfite amafaranga, ndashoboye, ndacuruza, nderera abana, ibyo gucuruza twacuruzanyaga ariko we guma mu rugo. Umugore ati nakutahwesha, uragira ngo uzajye ucuruza uyajyana ahandi, ntabwo nasigara mu rugo ngenda ndaza tujye twirerana ngo batazanakuntwara. Umugabo ati ariko urancunga ko ntari ipantaro nkaba ntari ijipo, urancunga wiki? Umugore ati sinaguma mu rugo, ngomba kujya nk'ubu iruhande nkakuba hafi nkagucunga hato batazakuntwara, cyane n'iryo duka ngasanga hagiyemo abandi, birangira batandukanye. Rero reka mbabwire ngo abantu mudakora, mudashaka gukora, mubona akazi se ntimushyiremo umwete, mu makorana umwete. Oya, Bibiliya iravuga ngo umurimo werekeje amaboko uwukorana umwete. Bibiliya niko ivuga. Rero reka dusoreze ahangaha tuvuga ngo Imana ibarinde. Imana nibarinde, ibahe akazi. Abadafite akazi Imana ibaha akazi mukore, kandi ukikabona ukuremo ubunebwe, ukorana umwete. Abantu mutizirana mwizirane, abantu mugira uburakari murekeraho, umujinya si mwiza, abantu musuzugura mubigabanye, abantu mubeshya mwihane, kandi Imana ibabarire, nanjye ndababariye. Reka rero dusubikira ahangaha ikiganiro cyacu, tuzasura ubutaha. Imana yo mu ijuru nibamere umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Mwari kumwe na Ndayisaba Jean Pierre. Nasezeranije guhora gukurikira Yesu iminsi yose, mpore hafi mukiza wanjye mwiza. Singitinya intambara mbi zose wowe umpagarikiye, sinashobora kuzimira nimpora nkuyoboka. Singitinya intambara mbi zose
wowe umpagarikiye, sinashobora kuzimira nimpora nkuyoboka. Ndashaka yuko twibanira n'ingeragezwa n'isi, numva amajwi yanyinginga iteka ngo nkuveho. Hora umbwiriza ibyo kuntinyura kandi uhora untegeka, uvuge ngo nanjye nkumvire, murengezi nizera. Ndashaka yuko twibanira n'ingeragezwa n'isi, numva amajwi yanyinginga iteka ngo nkuveho. Ababisha baranyegereye, bari inyuma n'imbere, nyamara nkwisunze Kristo undinda ibicumuro. Nkukiza ijwi ryawe numvise rindutiye ayo yose, unyongorere mu mutima ngo ntumvira ayo moshya. Hora umbwiriza ibyo kuntinyura kandi uhora untegeka, uvuge ngo nanjye nkumvire, murengezi nizera. Hora umbwiriza ibyo kuntinyura kandi uhora untegeka, uvuge ngo nanjye nkumvire, murengezi nizera. Amen.